Authentic Word Ministries iyobowe n'intumwa y'Imana Dr. Paul Gitwaza yabategura urugendo rwa gihanuzi rwerekeza mu gihugu cya Israel benshi mumenyereye nka Authentic Prophetic Tour. Iyi nshuro irihariye kuko tuzasura amasite 50 arimo umusozi Karmeli aho umuhanuzi Eliya yahamagariye umuriro w'Imana ukamanuka uva mu ijuru. Tuzagera mu butayu aho tuzasura igishushanyo cy'ihema ry'ibonaniro, tugere i Betlehemu aho Yesu Kristo umukiza wacu yavukiye, dusure imva ye irangaye ikimenyetso cy'uko yatsinze urupfu, tugere i Getsemani ku nyanja itukura, ishiro kuri Yordani, i Kapernawumu n'ahandi henshi harimo ibikingi by'umurwa Yerusalemu, kuko iyo uri muri uru rugendo umeze nk'uri gukandagiza ikirenge muri Bibiliya. Muri uru rugendo rwose tuzaba turi kumwe n'intumwa y'Imana Dr. Paul Gitwaza adufasha guhuza ibyo dusoma muri Bibiliya n'ibyo tuzaba twibonera. Agahebuzo kandi usanga warateguriwe ibizagufasha ugezeyo birimo amacumbi, imodoka, amafunguro n'ibindi nkenerwa. Tuzahaguruka tariki 10 z'ukwezi kwa 12, tugaruke ku itariki 21 z'ukwezi kwa 12 uyu mwaka turimo wa 2019. Niba ushaka kwiyandikisha cyangwa ibindi bisobanuro, hamagara kuri 0788 30 71 97. Wowe n'uwo wifuriza ibyiza ntimukwiye gucikwa kuri iyi nshuro. Muri uru rugendo umukristo wese yagakwiye gukora mbere y'uko ava kuri iyi si.